Twongeye kubasuhuza inshuti za RRA. Ubu noneho tugiye kurebera hamwe uburyo bwo gukora fagitire ya IBM online. Biroroshye cyane kuko icyo bigusaba ni ukuba ufite computer, waba utayifite ukayitira cyangwa ukajya muri cyber cafe ukaba wahakorera. Iyo umaze kubona computer, ufungura application ya internet, Chrome cyangwa Mozilla Firefox cyangwa indi ariyo yose. Ukajya hano hejuru bashyiramo link, ukandikamo iyi link ya RRA. Ugakora ishakisha. Iyo ishakisha rirangiye muri computer wakoreshaga, hagaragara iyi tableau. Hano handitse sign up hakoreshwa n'abantu bagiye gusaba IBM online bushyashya. Iyo wamaze kubona IBM online, ukanda hano handitse member ID, ukuzamo TIN yawe, ukamanuka hano handitse password, ugashyiramo ubundi ugakanda login kugira ngo winjire muri IBM online. Iyo umaze kwinjira muri IBM yawe, igaragara muri ubu buryo. Hano hejuru bakwereka amazina yanditse kuri IBM na TIN akoresha. TIN ishobora kuba yanditse mu mazina yawe cyangwa se ya company. Ahanditse notice haba hari amatangazo. Iyo uhakanze bakwereka amatangazo RRA yagiye yohereza abakoresha IBM. Ahanditse service request ni service ziba zasabwe. Tuvuge nk'igihe uba usaba IBM document zose uba warohereje, uzisanga hano. Hari akandi kantu nakwita nka setting. Nugakandaho barahita bakwereka amazina ya company cyangwa se amazina yanditse kuri iyo TIN. Hano handitse my information modification, iyo uhakanze hazi tableau, aho ushobora kugira amakuru yawe amwe namwe uhindura. TIN, amazina na nimero z'irangamuntu byo ntacyo wabihinduraho. Ariko hano hari utunyenyeri dutukura niho wemerewe kugira icyo uhindura. Tuvuge wenda niba warakoreraga i Kayonza ukabuje gukorera i Kigali, ushobora kujya kuri search ukakanda hakazi tableau, ukaba wabasha kwihindura akarere ukoreramo, intara cyangwa se umurenge. Ushobora no kuba wahindura na email wakoreshaga. Wamara kubikora neza ugakanda modification, ubwo amakuru yawe ukabura yahinduye bitagusabye kujya kuri RRA. Hano handitse taxpayer information, naho wasanga umwirondoro w'umucuruzi, TIN ye, umwirondoro wa company, aho ikorera, telefoni n'ibindi. Password change, naho ushobora guhindura password yawe. My menu management, iyo uhakanze haza tableau ya menu. Hano handitse device management ku bantu bakoresha IBM ya online, ntabwo bahakenera, hakoreshwa n'abantu bashaka gukora installation ya IBM mu mashini zabo, aho bashobora kubona software zijyanye na IBM online basabye. Uwasabye ya IBM online computer, IBM ya telefoni, zose zisangamo hano. Muri rusange kano kadirishya umuntu ukora fagitire online ntahakenera keretse yashaka guhindura amakuru yahakorera. Hano hari akadarapo naho ushobora guhindura ururimi ushaka gukoresha. Harimo Icyongereza, Ikinyarwanda, Igifaransa n'Ikinyakoreya. Uhitamo ururimi rukoroheye. Hano hari akamenyetso ka message naho RRA ishobora kukohereza ubutumwa. Ushobora kubona handitse umubare runaka n'ukubwira ko Rwanda Revenue Authority yohereje message zingana n'uwo mubare. Rwanda Revenue Authority ishobora kukohereza amatangazo, update zakozwe, uburyo bwo gukoresha IBM n'ibindi. Ikindi batwereka muri IBM online ni statistics cyangwa se ibarurisha mibare rikwereka uburyo IBM yawe yakoreshejwe. Kano kadirishya kanditsemo normal sales receipt, naho ushobora kureba fagitire zakozwe ku munsi, mu cyumweru ndetse no mu kwezi. Hano handitse normal refund receipt, ni fagitire wakoreye refund. Ushobora no kureba fagitire proforma wakoze unyuze muri kano kadirishya kanditsemo proforma receipt. Hano hasi handitse total sales amount, naho urebera amafaranga wacuruje. Ahanditse total refund amount, naho urebera amafaranga wakoreye refund. Ahanditse total VAT amount, naho urebera amafaranga ya TVA wakiriye. Muri rusange nukoresha IBM online uzakenera ibi bintu biri mu ibara ry'icyatsi: item management, transaction management na user support. Reka duhere muri item management. Hano hasi yaho handitse search registered item, naho ukanda ushakisha ibicuruzwa waba waramaze gushyira muri IBM yawe. Iyo uhakanze hazi iyi tableau. Murabona ko hari ibicuruzwa bine twamaze gushyiramo. Iyo ukanze kuri kano kamenyetso ko guteranya, uhita ubona amakuru yose ajyanye n'ibyo bicuruzwa. Ariko ushaka kongeramo ibicuruzwa cyangwa ugiye gutangira kubishyiramo bushyashya, unyura hano hasi handitse register. Hano handitse Excel download, uhakanda iyo umaze kugira ibicuruzwa byinshi ushaka kubishyira muri Excel. Hano handitse search registered item, naho unyura ushaka igicuruzwa runaka ariko uzi item code cyangwa item name yacyo, ukabyandika hano ugakanda search bakabiguha. Iyo igicuruzwa kimaze kugera muri IBM ugikandaho bakaguha amakuru yacyo yose. Reka dufate urugero kuri kino gicuruzwa cyanditseho commission.
iyo ugikanzeho bakwereka details zacyo zose zirimo code, amazina yacyo, niba gitanga TVA cyangwa gisonewe, igihugu cyaturutsemo n'ibindi. Reka rero turebe uburyo ushobora kwinjiza igicuruzwa gishya muri IBM Online. Ukanda muri kano kadirishya kanditsemo Register Item, gushyiramo igicuruzwa gishya. Hakaza iyi tableau idufasha gushyiramo igicuruzwa gishya. Hano hari utunyenyeri dutukura, ni ngombwa ko twuzuzamo amakuru asabwa. Ahanditse Item Classification nuhakanda bazaduha list y'ibyiciro by'ibicuruzwa bitandukanye. Reka dufate urugero rw'igicuruzwa cyitwa All Construction Services. Item name tuyite ko ari Construction Services, niryo zina rizaza kuri fagitire. Item Standard Name ni izina ryihariye ariko hasi ngombwa kuhuzuza. Item Type buri gihe uzahitamo Raw Material, Finished Product cyangwa se Service. Ubwo niba ari service niyo nzahitamo. Ariko biramutse ari ibicuruzwa by'abanyenganda uhitamo Raw Material cyangwa uhitamo Finished Product mu gihe ari ibicuruzwa bibarika bifite stock. Twe turahitamo Service kuko ubwubatsi ari igicuruzwa kitabarika. Package Unit nuko waranguye igicuruzwa. Biza bifunze mu mifuka, biza mu majerekani, byaje muri kontineri se n'ubundi buryo. Iyo ari service uhitamo Net. Barcode ntago tuzikoresha, nibyo mu supermarket. Safety Store Quantity dushyiramo 0. Basic Unit Price naho ushyira igiciro cya buri gicuruzwa, iyo kiri fix ucyandika hano. Niba gihindagurika urahareka kuko si itegeko kuhuzuza. Hano hirya handitse Tax Type, ni ubwoko bw'umusoro igicuruzwa gitanga. Hitamo A niba igicuruzwa gisonewe TVA, hitamo B niba igicuruzwa gitanga TVA, C ni ibicuruzwa byoherezwa hanze y'igihugu. Niba utari muri TVA urahitamo D. Twebwe turahitamo B kuko dutanga TVA. Origination naho iyo service itangirwa turahitamo mu Rwanda. Ariko ari ibicuruzwa urangura bituruka hanze wahitamo igihugu wabikuyemo. Quantity Unit nuko ducuruza ibicuruzwa. Ushobora kuvuga ko uzubaka ku kilometero 10 z'umuhanda, ariko niba uburyo bwo kubaka butarimo ushyiramo number. Hano handitse whether to use uzahakenera mu gihe uzakoresha barcode, uzahitamo used, izo barcode uzandike hano. Niba udakoresha barcode uzahitamo unused. Kano kadirishya kanditsemo whether it is available to apply insurance, uzakoresha mu gihe ufite ubwishingizi bw'ubuzima, uhitamo apply. Niba nta bwishingizi ufite uzahitamo unapplied. Niba hari andi makuru yihariye ushaka gushyiramo, urugero niba nshobora kubaka inzu zo kubamo, ubwubatsi bw'umuhanda n'ibindi wifuza byose, byuzuza hano mu kadirishya kanditsemo additional information, ni nka comments washyiraho. Iyo urangije kuzuza neza amakuru y'igicuruzwa ukanda kuri save kugira ngo ikibike muri IBM Online. Bakakubaza do you want to register, urashaka kwandika igicuruzwa? Yes, yego. Hakaza ubutumwa buvuga ko byakunze, item is registered, ugakanda OK. Nitureba kuri liste y'ibicuruzwa dufite dusanga hiyongeraho service ya construction. Iyo tuyikanzeho batwereka amakuru yose ajyanye n'iyo service y'ubwubatsi. Muri make nuko tugenda dushyiramo ibicuruzwa. Aha handitse transaction management ho harimo ibintu bibiri, sales by item na sales receipt. Iyo ukanze kuri sales by item hazi iyi tableau igufasha kureba liste yose y'amafacture wamaze gutanga. Ushyiramo amatariki y'igihe ushakira iyo facture ubundi ugakora search. Niyo ushaka kureba item code na item name y'ibicuruzwa cyangwa facture zifite refund n'izidafite refund ubirebera hano. Nta facture igaragara hano kubera ko nta facture n'imwe twari twakora. Dusubiye inyuma tugakanda handi handitse sales receipt hazi iyi tableau. Hano niho hadufasha gukora facture. Duhita dukanda hano handitse add. Muri iyi tableau ifungutse harimo ibintu bibiri. Aho gushyira amakuru y'umukiriya sell information, naho dushyira amakuru y'igicuruzwa sell item list. Duhere kwa ajya amakuru y'umukiriya. Tubanza kuzuzamo TIN number y'umukiriya. Icyo wamenya kuri IBM Online ntifite uburyo bwo kubika abakiriya, ahubwo uzajya wandika umukiriya buri gihe uko ugiye gukora facture. Hano dufata urugero ko umukiriya wacu afite TIN 10, 12, 34, 56, 7. Buyer name naho wuzuza amazina y'umuguzi. Reka tumwite Kigali Technology Limited. Ni ibi bibiri bikenewe gusa kuko nibyo bizaza kuri facture, ariko bibaye ngombwa n'ibindi wabyuzuza. Hano handitse buyer mobile number, ushobora gushyiramo telefone akoresha 07 88 12 34 56. Yaba ari umunyamahanga afite telefone ndazo wazuzuza hano handitse buyer foreigner. Aha handitse payment type ni uburyo bwo guhitamo uko wishyurwa.
harimo cash, check n'ubundi buryo butandukanye. Reka twe duhitemo ko tuzishyurwa cash. Ahanditse remarks ni nka comments washyiramo ariko si ngombwa kuzuza. Reka dukomereze aho dushyira amakuru y'igicuruzwa, sell item list. Tujye kuri item name, dukore search, hahita haza tableau iriho list y'ibicuruzwa twashyize muri IBM online. Muribuka ko twashyizemo serivisi zijyanye n'ubwubatsi. Tugakanda kuri kano kamenyetso ko guteranya kari ku ruhande hakaza icyo gicuruzwa, tukagikandaho kigahita kizana item name. Hano hari utunyenyeri dutukura niho twibanda gusa. Aha handitse quantity naho dushyira umubare w'ibicuruzwa, unit price naho dushyira amafaranga y'igicuruzwa kimwe. Reka tuvuge ko twubatse inzu imwe ku mafaranga miliyoni 15. Murabona ko hano hasi hahise yandikamo umusoro wa TVA na total price y'ibicuruzwa byose harimo na TVA. Niba ari iki gicuruzwa ushaka gukorera facture cyonyine, uzahita ujya hano handitse save uhakande. Niba ushaka kongeramo ikindi gicuruzwa, uzanyura hano hari akamenyetso ko guteranya kari mu ibara ry'icyatsi. Tuhakande baduha ubundi buryo bwo kongeramo ikindi gicuruzwa. Ariko nishaka gukuramo iki gicuruzwa nashyizemo mbere, nzakanda hano hejuru hari akamenyetso ko gukuramo kari mu ibara ritukura. Reka dufate urundi rugero twongeremo ikindi gicuruzwa kimwe. N'ubundi ndakanda kuri search, hongere haze liste y'ibicuruzwa mfite muri IBM. Reka duhitemo gukodesha inzu, house rent. Umuryango umwe twukodeshera amezi 3. Twuzuze hano muri unit quantity 3. Unit price dushyiremo amafaranga 200,000. Ubwo niba ari ibicuruzwa birenze kimwe, 2, 3 n'ibindi, ndongera nkore add kugira ngo mbishyire kuri facture. Nimbona ari ibyo ndakomeza, ariko nimbona hari icyo nibeshye, ndakanda aha ku kamenyetso ko gukuramo kari mu ibara ritukura mbivanemo. Murabona ko hano kuri total amount hari miliyoni 15,600. Iyo maze gukora ibyo byose nkanda kuri save kugira ngo mbibike. Bakakubaza do you want to register, urashaka kubika? Yes, yego. It is registered, byakunze. Okay, yego. Iyo maze kwemeza facture yanjye, ihita iza hano muri sales receipt na nimero yayo. Ubu tugeze kuri facture ifite nimero ya 12. Hano muri iyi tableau hari ahanditse invoice number na receipt number. Kandi hano hose handitse nimero 12 ya facture. Iyo nkozeho haza akarongo kiyandika hasi ya 12. Iyo nkaze kuri invoice number ku karongo kari munsi ya 12, hahita haza iyi tableau irimo uburyo bwo gukora refund ya facture. Naho iyo nkanze kuri receipt number, haza tableau irimo uburyo bwo gusohora facture invoice printing. Bivuze ngo facture wakoze ifite uburyo bwo kuyiprintinga cyangwa se ukayikorera refund. Reka duhere ku buryo bwo gusohora facture invoice printing. Nkanda receipt number ku karongo kari munsi ya 12, hakaza facture tugomba guha umukiriya. Nkareba neza niba biri kuri facture byuzuye neza, nkaza hano hepfo handitse receipt, nkakanda hakaza iyi tableau. Kubera ko turi online, ntabwo tuyiprintinga, ahubwo tuyibika muri computer, ariko tubanje kuyidownloading. Iyo tugiye kureba facture yacu aho twayibitse, iyo tuyifunguye izigaragara gutya. Hano hejuru hajya umwirondoro w'umucuruzi. Hano hasi hakajya amakuru y'umukiriya uri bujyane facture. Hano ku ruhande hajya nimero ya facture n'amasaha yakoreweho. Hano hasi hari amakuru y'ibicuruzwa byagurishijwe. Hano ni imbumbe y'amafaranga yose, total amount, ndetse n'ubwoko bw'imisoro ibicuruzwa bitanga. Hano ku ruhande tuhasanga andi makuru ya facture arimo nimero za facture, SDC number, amatariki yakorewe n'ibindi. Uku ni kuzakora facture ya IBM online ukaba wayiha umukiriya. Ubundi buryo twabonye nubwo guhagarika facture yari yakozwe usanze hari ibyo wibeshyemo. Ujya kuri invoice number ku karongo kari munsi ya 12, hakaza iyi tableau. Duhita dukanda hano handitse refund, bagahita bakubaza impamvu ushaka guhagarika invoice. Ugahitamo impamvu ushaka. Reka twe duhitemo missing quantity, tubyemeze dukanze save. Barahita bakubaza niba koko wifuza guhagarika iyo facture, ubyemeze ukanze yes, bahite bakubwira ko ibyo wakoze byakunze. Kuri list ya facture twari tumaze gukora, twari tugeze kuri facture 12. Ubu noneho murabona ko tugeze kuri facture 13. Ariko ari refund after sale, ndetse ku mubare w'amafaranga hariho akamenyetso ko gukuramo. Nushaka guprinting iyi facture ya refund wakoze, uzajya kuri receipt number ku karongo kari munsi ya 13, haze tableau nk'imwe twabonye mbere. Maze tubike iyo facture mu mashini, nituyifungura izaza igaragara gutya. Hano ku ruhande handitse ngo refund is approved only for original sales receipt, bivuze ko refund yemera mu gihe ufite facture original. Hano hepfo niho baduha bya biciro ariko byajemo akamenyetso ko gukuramo.
Muri rusange rero nuko dukora IBM online unyuze muri My RRA. Igice cya nyuma ni icyo bita user support, ariko ntituhakenera cyane. Muri kino gice harimo icyo bita notice, naho ikigo cya Rwanda Revenue Authority gicisha amatangazo. Ahandi nahanditse manual, nawe ushobora gukura inyandiko zerekana uko IBM online ikora. Nshuti bakunzi ba RRA, mbere yuko dusoza iri somo turabibutsa, nyuma yo gukoresha IBM online muzajya muhita mukora logout, gusohoka muri IBM online, kuko imashini wakoreyeho hari undi ushobora kuyikoresha akamenya umubare wawe w'ibanga. Ikindi nanone ibuka guhora uhindura umubare wawe w'ibanga, kuko hashobora kugira undi muntu waba yawubonye akazakoresha IBM yawe mu buriganya. Irinde kandi gusevinga password yawe ku mashini utazi. Murakoze.